Zaborinshya. Bene data bakundwa nshuti z'umusaraba, abo nkunda kandi nkumbura, nongeye kubaramutsa mu izina ryiza ry'umucunguzi wacu Kristo Yesu. Ni Pastor Nzabona Impaka Niziyusi, ubakunda kandi ubifuriza amahoro n'imigisha biva ku Mwami Imana yaducunguje urupfu rw'umwana wayo Kristo Yesu. Nkaba nzi neza ko dufite ibyiringiro muri we dusangiye nk'abagenzi bajya iwe, ari nacyo gituma ngira ngo dukomeze twiyubake mu buzima bw'umwuka dusangira ijambo ry'Imana. Turasoma rero ijambo ry'Imana mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva, igice cya 27 n'umurongo wa 16. Kuva igice cya 27 umurongo wa 16 haravuga ngo, irembo ry'urwo rugo ryugarirwe n'imyenda y'ubugari bwa mikono 20, iremeshejwe ubudodo bw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba n'ubw'ibitare byiza biboheranije. Abahanga b'ibyo abari bo bayidodaho amabara, inkingi zayo zibe enye n'imyobo yo kuzishingamo ibe 4. Amen. Reka dusome no mu isezerano rishya mu butumwa bwiza bw'umukiza wacu Kristo Yesu uko bwanditswe na Luka igice cya 13 guhera ku murongo wa 24. Haravuga ngo, mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Nyirinzu namara guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kurukomanga muhagaze hanze muvuga muti, mwami dukingurire. Azabasubiza ati, simbazi, sinzi naho muturutse. Nibwo muzavuga muti, kandi twarariraga imbere yawe, tukanywera imbere yawe, ndetse ukigishiriza mu nzira z'iwacu. Ariko azababwira ati, sinzi aho muturutse, nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Aho niho bazarira bakahehekenyera amenyo, mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana, namwe mukaba mujugunwe hanze. Hazaza bava iburasirazuba n'iburengerazuba n'ikasikazi n'ikasi, bicare basangirire mu bwami bw'Imana. Kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba ab'imbere, n'ab'imbere bamwe bazaba ab'inyuma. Umwuka wera dufashe gusobanukirwa icyo umwami wacu Yesu atubwira muri aya magambo. Kugira ngo turangirize rimwe gusoma ubundi tuganire, reka dusome no mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana igice cya 10. Igice cya 10 turasoma naho duhereye ku murongo wa 1. Haravuga ngo, nukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, ahubwo akuririra ahandi, uwo aba ari umujura n'umunyazi. Ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramwugururira, kandi intama zumva ijwi rye, ahamagara intama ze mu mazina yazo, akazahura. Iyo amaze kuzahura, azijya imbere, intama zikamukurikira, kuko zizi ijwi rye. Undi ntizamukurikira, ahubwo zamuhunga, kuko zitazi amajwi y'abandi. Yesu abacira uwo mugani, ariko ntibamenye ibyo ababwiye. Nuko Yesu arongera arababwira ati, nukuri ndababwira yuko ari ingerembo ry'intama. Abambanjirije bose bari abajura n'abanyazi, ariko intama ntizabumviye. Ni ingerembo. Umuntu niyinjira muri njye azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Amen. Dusenge. Uwera kandi w'ukuri, Imana yo kwizerwa no kwiringirwa n'amahanga yose,
turagushima tuguhimbariza imirimo myiza wakoze ku bwacu kugira ngo duhagarare neza muri ubu buntu dushikamyemo. Icyubahiro kibi cyawe, hira ijambo ryawe abarigenewe, abaryakira, abo wakoze ku mutima ukabaha uburyo n'ubushobozi bwo kugira ngo barikurikire, ribagwe neza mu buzima bw'umwuka, rikize imitima, riteza abantu intambwe nshya mu rugendo dufite, riha abantu kwirungurukamo bamenye irembo binjiriyemo, kandi basobanukirwe neza inzira igana iwawe mu bwami bwo mu ijuru. Nanjye umfashe, kuko simvuga ibyanjye, sinigeze mbambwa ku musaraba, ndavuga iby'umucunguzi wacu, ndavuga iby'Imana umuremyi wa twese. Nicyo gituma nanjye ndi umwe mu bakeneye gufashwa n'ijambo ryawe, kuko twese turi abana bawe. Urakoze Mana ko witeguye kutugirira neza, kuko wemeye ko ubutumwa bwiza bugera mu gihugu cyacu, ukaduha Bibiliya y'Ikinyarwanda aricyo tuvuga iwacu i Rwanda. Reka rero iri jambo ryawe waduhaye Mwami rigwe neza ubuzima bwacu bw'umwuka, bityo rizatugeze ku buzima bw'iteka, mu izina ryiza rya Yesu umucunguzi wacu, amen. Bavandimwe nkunda rero, ndagira ngo aya magambo dusomye ni amagambo asobanutse yumvikana neza mu rurimi twumva, nubwo hagenda harimo ibimeze nk'ishoberamahanga, ariko nicyo umwuka wera yabereyeho, ni ukugira ngo ajye adusobanurira ibyanditswe. Iri jambo riradusumba, iri jambo rirakomeye, kandi ni ijambo isi imaranye imyaka myinshi, imyaka irenga 4,000, tubazi isezerano rya kera n'isezerano rishya. Mu gihe Bibiliya yandikiwe kugeza uyu munsi wa none, tukaba tuyifite mu rurimi rwacu. Turashima Imana ko yatwibutse, tukaba dushobora gutungwa n'ijambo ry'Imana mu buzima bwacu bw'umwuka, tukagendera muri ryo, kandi Yesu akadukorera ibitangaza binyuze mu butumwa bwiza. Bityo rero aya magambo dusomye duhereye mu isezerano rya kera ndetse no mu isezerano rishya, icyo ashaka kutwigisha cyane nyamukuru ni ukugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, cyangwa kumenya irembo twinjiriyemo muri uru rugendo dufite nk'abakristo. Tunashishikariza abandi n'abagira amahirwe bagahura n'iri jambo ry'Imana batari barakiriye ubukirisitu, niryo natwe ryaduhinduye, nabo bagira amahirwe uyu munsi wa none ubwo ribasanze bagihumekera muri uyu mubiri, nabo babasha kwinjira muri iryo rembo. Irembo ni iki? Mu buryo bw'umwuka, dukurikije n'amagambo dusomye, turaza kugera ku musozo dusanga iri rembo rivugwa nyiraryo yarabyivugiye ubwo yagiraga ati ni ngerembo ry'intama. Ukaba wakwibaza ukuntu rero abantu bakwinjirira mu muntu kugira ngo binjire bagere imbere mu rugo, ariko mu buryo bw'umwuka turabikora. Yatubereye irembo tumunyuzemo, tubona kugira neza kw'Imana. Uwo ni Yesu. Kugira ngo tubyumve neza, Imana imaze gufata umugambi n'icyemezo gikomeye yari ifite mbere yo kurema ibiri mu isi byose. Imana yarebaga ubwiza bw'itorero. Buri itorero Imana irarikunda cyane, kandi itorero Imana yararikunze, itangira kwerekana ubwiza bwaryo mbere yuko ribaho, mbere yuko itorero ryitwa iry'Imana, irya Yesu Kirisitu, mbere yuko rizabaho. Imana yatangiye kugenda iryerekanira mu bintu bimeze nk'amashusho. Ntabwo twabijyamo cyane, nubwo iri somo ari rirerire, tuzakomeza kugenda tugaruka ku ijambo ryitwa irembo, ariko uyu mwanya ndagira ngo turebe irembo ry'urugo. Amen. Irembo ry'urugo ryinjira kwa Mana, ryinjira kwa Mungu. Iri rembo turarireba duhereye ku irembo ry'urugo ry'ubuturo bwera. Ubuturo bwera cyangwa ihema ry'ibonaniro ryo mu butayu, aho twasomye mu gitabo cyo Kuva igice cya 27 umurongo wa 16. Ugira ngo ubyumve neza, nguhaye umukoro wo kuzasoma iki gitabo cyose cyangwa iki gice cyose kugira ngo umenye iry'iri rembo. Nubwo iyo usomye iki gitabo cyo Kuvuka kirangiza, uvumburamo n'ibindi bintu byiza byinshi. Imana idufashe kugira ngo tuzagende tubiganiraho uko ibihe bihaye ibindi. Haleluya. Noneho rero nkaba nifuza ko tureba kuki Imana yategetse Mose ngo yubake ubuturo bwera.
ku bice 25 umurongo w'8 haravuga ngo nimundemere ubuturo bwera kugira ngo nture hagati muri mwe. Imana yashaka guturana n'abantu bayo, bitari icyo gihe gusa n'ubu iracyabishaka, kandi ibyo byose byashushanyaga uburyo Imana ishaka gutura mu bantu. Itorero ryayo ikaribamo, ikaba no mu muntu ku giti cye, umuntu bwe akaba ari ubuturo bw'Imana. Ibyo nta gihe Imana itabishakaga, ariko yanashakaga noneho ko hagira ahantu hashakirwa Imana, hakaba iwayo, abantu bakahahurira n'Imana. Nk'uko tuvuga urusengero murabizi ko aba ari inzu nziza bikurikiranye n'aho rwubatse n'abayubatse n'umujyi yubatsemo. Abantu bagenda bagira ahantu bahurira n'Imana bijyanye n'ubushobozi bwabo, ariko aho hose Imana irahabasanga. Tugisengera mu nzu z'ibyatsi, mu nsengero zabaga zishakaje ibyatsi, Imana yaradusangaga cyane ko abenshi ari naho buzuriye umwuka wera. Ntabwo Imana igirobanura ku butoni ngo ubwo atari mu nzu z'ibirahure z'amashanyarazi n'amakaro n'ibindi ngo wenda Imana ntiyajyayo. Imana itangiza itorero mu Rwanda ntabwo ryatangiranye n'insengero nk'izi tubona none. Izi ngizi ziranafunze, ariko Imana iracyari mu itorero ryayo, iracyari kumwe n'abantu bayo, no mu tuzu twabo twimuhira, no mu mazu yabo yimuhira, no mu mayira bagenda, no mu ahantu hose. Imana rero kuyubakira urusengero ni ibintu byiza cyane, kuva kera kose yarabikundaga, ari nacyo cyatumye itegeka Mose ngo nibayubakira ahantu iragihurira nabo. Ubu rero ntabwo tubyubaka ari uko Imana igombye kudutegeka, twamaze kuba abahungu bayo n'abakobwa bayo, tuzi icyo gukora, tuzi muri karitsiye, tuzi ahantu dushobora kuremera Imana ubuturo kugira ngo tujya kuyikoreramo umurimo wayo. Aha ku nsengero pageranya na za ambasade duhuriraho n'iby'ubwami bw'Imana, kuko turabe ijuru ntabwo turabizi. Yesu ashimwe kandi adufashe kumenya neza uburyo dukwiriye kuyibera ubuturo. Irababwira rero ngo munyubakire ubuturo bwera nture muri mwe. Irangije iravuga ngo bazakora urugo, igipangu. Wenda bari mu migi babyumve neza, urugo bakora igipangu. Urwo rugo bazarwubake nk'uko Imana ibivuze. Ntabwo yababwiye gusa ngo mupfe kubaka urugo uko mubonye, yarabategetse babwira n'ibyo bagomba kubakisha urwo rugo urugo rukinze ihema ry'ibonaniro. Irababwira ngo bazakoreshe imbaho z'ibiti byitwa imishita. Ntabwo yababwiye imbaho z'imyerezi ngo babwire imbaho z'intusi nziza z'amakarata, ibabwire imbaho z'amaribuyu n'izindi nziza cyane zibaho mu isi, ahubwo yababwiye imbaho bashobora gukoresha kugira ngo bazabone uburyo bakinga iyo nzu yera y'Imana, cyangwa uburyo bakora urugo rw'iyo nzu y'Imana. Imana rero ni nziza kandi niyo kwizerwa. Noneho irababwira ngo ibyo biti nibamara kubishinga bazabizengurutse imyenda y'umweru, imyenda yera dede. Ibyo biti ubwabyo kuba bituruka muri kiriya giti cy'umushita, ni igiti mu ishyamba utagenda ngo ubone ari igiti cyo kwifuzwa, ahubwo ni igiti cyabaga kimeze nabi gikura kirondereza. Yesaya hanuye ibya Yesu aravuga ngo azaba ameze nk'icyo giti cyakuriye mu butayu. Naho Imana iri kwerekana ubumuntu bwa Yesu mu gihe azambara umubiri, uburyo ki azaba ari umuntu abandi bima amaso, usuzuguritse, ariko noneho akaba ari we uzaba ari umuhuza w'Imana n'abantu. Urwo rugo rwari ruhuje abantu n'ihema ry'ibonaniro. Imbere muri rwo harimo ibyiza byinshi tuzareba muri iri somo. Noneho rero irangije irababwira ngo urwo rugo ruzaba rufite metero 25 z'ubutambitsi z'ubugari, rugire metero 50 z'uburebure, kandi rube rufite metero z'ubujyejuru metero 2.5. Ntabwo rero rwari urugo umuntu yapfa kurungurukamo. Irangije irababwira ngo bazarushyire mu irembo rimwe gusa, rizira irembo rya kabiri. Muri urwo rugo rwo kwa Mungu nta cyanzu kibamo, nta kandi kayira yigeze ishyiramo nibura ngo bajye basesereramo banyure ku ruhande. Irembo ryagombaga kuba rimwe gusa. Ibyo ngibyo bitwigisha ko irembo ritujyana mu ijuru nk'uko Yesu yabivuze, ni Kristo Yesu wenyine. Iruhande rwe nta wundi muntu waduhuza n'Imana. Irembo riduhuza n'Imana ni Kristo Yesu.
iyo ikiza kubemerera ngo bashyiremo icyanzu, bashyiremo utundi turembo duto duto, kuko rimwe na rimwe dukora za porutaye, ukagira n'akandi kantu abantu bibanga baza mu rugo bashobora kwinjiriramo batanyuze kuri porutaye nini. Iyo ibyo bikibaho ku buturo bwera, twari kuba dufite abandi baduhuza n'Imana, ariko Imana yanze ko abantu bazajarajara bajya gushaka abandi bahuza, babunga n'Imana, babahuza n'Imana. Yesu wenyine aratosheje, niwe rembo ry'intama, ahabwa icyubahiro. Iruhande rwe nta kandi kayira gahari. Hari abantu bajya bagerageza kwishakira utundi tuyira banyuramo, bakabona hari ngo kunyura muri Yesu bidashoboka, ariko ubwe yarivugiye ngo ni nge rembo ry'intama, uzinjirira muri nge. Nasomye Bibiliya y'Ikinyarwanda cy'iki gihe, nsanga haravuga ngo uzinjira ari nge anyuzeho ngo azabona amahoro, azabona urwuri, azabona ibyiza by'imbere mu ihema. Adufashe rero kumenya neza ayo mabanga. Hari abandi rero bagerageza gushaka ahandi binjirira, kavuga ati kuri Yesu biratinyitse cyane, reka ndebe ko haba hari mazina wanjye wapfuye, wenda witwa Kaneziyo, witwa Mariyana, witwa Elizabeth, witwa Mariya, witwa Jean, witwa Jean Dodier n'abandi. Noneho akavuga ati ndakeka ko mu ijuru byanze bikunze cyangwa muri paradizo haba harimo umuntu kwitirano. Nicyo gituma rero avuga ati niba yaba ari yo, ni no gukeka, nyamuneka niba waba uriho witwa nkanjye umpakirwe kuri Nyagasani. Ibyo nukujya gushakira irembo ku ihema ry'Imana, kandi nta rindi rembo rihari, ari rimwe gusa. Bakareba n'undi muntu warangije urugendo rwe mu isi ari ikirangirire mu byo kwizera, wo muri Bibiliya cyangwa n'ahandi, batuye umuntu rwose yari umuntu ukomeye mu Mana. Bagatangira rero bakajya bamwinginga bati nawe runaka cyangwa nyiranaka wagiye amahoro wicaye iyo ngiyo, nyamuneka ubitugire muduhakirwe kuri Nyagasani. Ibyo byose rero ntaho biri hano ku ihema ry'ibonaniro. Imana ubwayo yategetse ko irembo rigomba kuba rimwe gusa, ari nacyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo muri we nitumunyuraho tubone gucungurwa kw'iteka, kandi tubone ubugingo, tubone urwuri. Hari abantu rero bajya binjira gusa ariko ntibajye mu rwuri. Ibi nabyo tuzabireba, uburyo abantu baheze mu gipangu gusa ngo nuko binjiye, ariko ntibaragatambuka ngo binjire bagere mu ihema ry'Imana. Iri somo dutangiye ndizera yuko rizadufasha kumenya neza aho tugeze tujya kwa Mungu, aho tugeze tujya iwayo ku Mana. Tudahera ahantu hamwe tukagira ngo ahari twarangije ibyo twagombaga gukora byose. Nuko rero iryo rembo noneho irababwira ngo nibamara kuzuza icyo gipangu gikozwe na ya myenda yera na bya ibiti nababwiye yuko byashushanyaga ubumuntu bwa Yesu Kirisitu, noneho irababwira ngo bashyireho imyenda yera. Iyo myenda yera isobanura ubuziranenge bw'umwami wacu. Azaba ari umuntu w'umuziranenge wera, utagira icyaha, kandi yambaye umubiri nk'abandi. Tugomba kwemera ubumuntu bwa Yesu, tukemera n'ubumana bwe. Ibyo byombi iyo tubyemeye kuri we, nibwo dukira neza, tugakizwa n'umuntu wemeye kubambwa akava amaraso ku musaraba, kugira ngo atubonere gucungurwa kw'iteka ryose. Imana idufashe kubyumva no kubyakira neza. Turakomeza. Noneho rero uru rugi rwagombaga kuba rukinze iri rembo, nk'uko ibipangu byacu, ingo zacu, iyo umuntu amaze kubaka urugo ashobora gushyira nyine aho kwinjirira. Mu Kinyarwanda cya kera bari bataragira ibintu by'ibipangu bikomeye byubakishijwe ibikoresho biramba, kandi n'ubu baracyahari. Akemera akazana imihata agashinga, akazana imigano, akazana imiyenzi n'ibindi, aho bishoboka bikemerwa, nuko akabyubaka rwose. Muri kamere y'Abanyarwanda bakunda gutura mu nzu ariko ifite urugo. Iyo rero yamaraga gukora amarembo y'urugo rwe, yarakingaga. Abakera bo bakingishaga imyugariro, bakarundamo ibiti bakugarira, bakamiramiza neza kugeza ubwo kuzayikuramo mu gitondo bifata umwanya, kugira ngo bakingurire abinjirira mu iryo rembo babone kwinjira. Ariko iyo umugoroba wageraga baravuga ati turugariye, inka zimaze gutaha, ibintu byose bimeze neza, bakugarira urwo rugo rwabo.
muri iki gero cya kijyambere murabyumva neza. Nubwo iwawe wowe wumva ijambo ry'Imana haba hatari igipangu, haba hatari mwene ayo marembo, ariko tugera naho biri nyine tukabibona, tukavuga ngo uyu muntu yubatse inzu arangije ayubakira igipangu, noneho igipangu ashyiraho porutaye, ashyiraho irembo. Iri rembo rero Imana nayo yateganyije ko iwayo hatavogerwa. Ubundi gituma abantu bakora ibipangu bagashyiraho porutaye, bagashyiraho inzugi zijyanye n'ubushobozi bwabo, aba ari ukwanga kuvogerwa. Amarembo yose rero ntakingwa kimwe, buri wese akinga akurikije ubushobozi bwe. Hari abakinga rwose bagashyiraho inzugi zihenze, abandi bagashyiraho iziciriritse, abandi bagashyiraho iz'amayene, ariko buri wese aba afite icyatumye akinga igipangu cye. Kimwe muri byo ni ukugira ngo iwe hatavogerwa n'abajura n'amabandi n'ibindi bintu by'ubugizi bwa nabi, mbega abantu nyine bagire uko barinda aho batuye. Kandi buri rembo riba rifite n'amategeko arigenga, si ugupfa kwinjira gusa. Iyo ugeze ahantu ugasanga hakinze, byanze bikunze haba hari itegeko ribigenga. Bamwe bakomangisha urutoki, abandi bagahondaho akabuye, abandi bakoze ibya kijyambere bagashyiraho sonorizasiyo, umuntu agakanda bikivugiza, abari imbere mu gipangu bakamenya ngo ku marembo hari umuntu. Nuko abandi bagashyiraho inzogera. Ni uburyo bwinshi abantu barinda amarembo yabo. Hari n'ugira gutya akandikaho ngo hano hari imbwa iryana ndimupfe kwinjira uko mwiboneye. Wenda ari nta nayo ari ukugira gusa ngo akange abantu. Rimwe na rimwe nawe ubwo akaba afite kamera iryana isharirira abantu, ariko byose abikorera kugira ngo atavogerwa. No kwa Mana rero, kwa Data, ntabwo Imana ariyo yari kwemera ko iwayo havogerwa. Ujyayo hari itegeko rigenga iryo rembo. Amen. Imana idufashe kumenya kwinjirira mu irembo rijya mu bwami bw'Imana. Iri rembo rero ryo kwa Mana yategetse uko rigomba kuba rimeze. Mu kurikinga, mu gushyiraho porutaye, yari akataraboneka, ntabwo yari ikoze nk'izindi, yari porutaye y'imyenda, ariko ntihavogerwa. Yavuga ngo imyenda izakinga urwo rugi ngo izabikozwe n'ibintu bine: ubudodo bw'umukara wa kabayonga, ubw'umuhengeri, ubw'umuhemba n'ubw'ibitare byiza, ngo biboheranyije. Ibyo aba ari byo bazakora, ubundi babishyire muri ayo marembo. Ntiwumve ngo ni imyenda ugire ngo haravogerwaga rero. Naho ayo mabara igitumye yatanzwe n'Imana, irimo irerekana ko Yesu ari we rembo ry'intama koko, nk'uko twabisomye. Ayo mabara uko arane twaje kuyahishurirwa n'Umwuka Wera w'Imana akoresheje abasesenguzi ba Bibiliya. Tuza gusanga ari ibintu bigeze kuri bine biri muri Kristo Yesu. Ibara ry'ubwami bivuga ngo ni umwami. Ibyo byahishuwe na Matayo mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo yanditse, yerekana ko Yesu ari umwami ukomoka kwa Dawidi. Nicyo gituma yavuga amasekuruza ye agenda akamugeza kuri Dawidi. Noneho wareba mu isezerano rya kera ugasanga Dawidi yarabwiwe yuko muri we hazakomokamo umwami uzahabwa ingoma itazahanguka, ingoma itavogerwa. Ubwami bwe ngo buzaba ari ubwami bw'iteka ryose. Tugereranyije rero ko abantu bandi bapfa bagashira, ntawagira ubwami bw'iteka ryose atari Imana. Uwo ni Yesu wavugaga ko azahabwa ubwami. Matayo rero yandika ubwo butumwa yerekana ko Yesu ari umwami. Ryabara muri ya mabarane yaragize uriya mwenda ukinze urugo rw'Imana. Irangije ishyiraho irindi bara rya kabiri. Twaje guhishurirwa na Mariko, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko. Ibara ry'ubugaragu, ibara ry'umubabaro, ibara rwose rigaragaza neza imibabaro Yesu azagira, ibara ritukura. Noneho irababwira ngo iryo bara naryo ntirikaburemo. Mariko rero aza kwandika ubutumwa bwiza bwakunzwe n'Abaromani cyane, kubera ko Abaromani mu muco wabo bashakaga guhaka andi moko. Bumvishe rero ko muri Yesu Kristo mu bice 10 bya Mariko 45 havuga ngo umwana w'umuntu ndimugire ngo naje gukorerwa. Ntago naje gukora neza abantu no kubahaka, ahubwo naje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwanjye kuba inshungu ya benshi.
bituma ubutumwa bwe abaroma babukunda, kubera ko muri kamere yabo mu gihe cya Yesu bari baramenyerewe umuco wo guhaka andi mahanga, yarampire ikoroneje andi moko. Bumvishe rero ko atabarwanya, ahubwo ko ari umugaragu uje gukora, bati ni mwene nk'uwo twashakaga. Muri kwa kusoma rero ubwo butumwa bwiza bwa Mariko, baza gusanga ahubwo ari shebuja, ari umwami nyabami, i Roma havuka itorero rya Kirisitu. Imana ishimwe. Noneho ibara ry'umweru kuri uyu mwenda ukinze uru rugo rw'ihema, nanone tubihishurirwa n'ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, aho avuga ko Yesu ari umuntu wera, umuntu w'umuziranenge. Umweru usobanura ubuziranenge bwa Yesu. Luka rero arabiduhamiririza, yandika ko Yesu yera ariko ari umuntu. Nicyo gituma nusoma amasekuruza ya Yesu Kristo usanga uko Luka bivuga binyuranye n'uko Matayo bivuga. Nababwiye yuko Matayo agenda akabigeza kuri Dawidi, bivuga ngo ni umwami wo mwa Dawidi. Ubutumwa bwe bugakundwa n'Abayuda kuko bumvaga bashaka umwami uzabakura ku ngoyi y'Abaromani. Noneho ubutumwa bwa Luka nabwo bugakundwa n'Abagiriki kuko Abagiriki bakundaga kumva mwene uwo muntu waba yera, waba ari umuziranenge kandi yambaye umubiri nk'abandi. Abagiriki rero muri kamere yabo, mu muco wabo, bari barakoronijwe n'ikintu cyitwa curiosity, amatsiko, kumva inkuru ziri kuvugwa na n'uyu munsi, kandi inkuru zose z'inzaduka barazikunda. N'igihe Pawulo yageragayo mu Bugiriki yasanze ngo rwose ari abantu b'abanyamatsiko cyane, bakunda inkuru z'ibintu byadutse. Ariko ayo matsiko yabo yaje kubarehereza noneho mu kumenya no gukurikirana neza ibya Yesu, bumva uwo muntu uwo ari we. Noneho baza kubura amaso basanga ari umuntu Mana. Haleluya. Noneho Yesu arabaganza. Uyu munsi wa none bavutsemwo amatorero ya Gikristo yizera Imana, ariko ni iryo bara ry'umweru. Yohana rero we aza muri rya bara rya buresiyeri, bara ry'umuhengeri, ibara risa n'ijuru. Noneho bivuga ngo Yesu ni Imana yamanutse mu ijuru. Nicyo gituma uzasanga ubutumwa bwiza bwa Yohana, ntago Yohana ajya kunyura muri Mariya arabyara, aratwita, byara umuhungu, agira gute, bamworosa imyenda y'impinja, avukira i Betelehemu. Oya, ibyo ntabyo uzumva kwa Yohana. Yohana aherako apresiza akarasa kunde ati ngewe ngiye kubabwira n'Imana. Mbere na mbere yariho ari jambo yongiye kubabwira yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Ibikimenyimenyi ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta n'ikimwe kitaremwe nawe. Aravuga Yohana aramumanuka, ageze ku murongo wa 11 w'igice cya mbere, ati uyo Mana yaje mu bayo ntibayemera, ariko abamwemeye bose bakizera izina rye niwe ubaha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Akomeza amuvugaho n'ibindi. Nusoma ubutumwa bwiza bwa Yohana uzaburangiza wumva Yesu Mana, Yesu Mana, Yesu Mana, kuzarinda urangiza icyo gitabo. Nta mwanya dufite wo kugenda tuvuga igice ku kindi, sibyo jambo nateguye. Ndagira gusa ngo turebe iri rembo ryacu twinjiriramo. Abo banditsi rero uko ari bane, Yohana ubwo yandikiye abantu bose, ari Abagiriki, ari Abaromani, ari abanyamahanga, ari Abayahudi, twese igitabo cya Yohana kibumbira abantu bose hamwe, kibereka ngo ni mu mukurikire, dore n'Imana nta yindi iriho itari we. Ubwo rero ibyo bavuze ku mwami Yesu byose arabyujuje. Ni umwami, ni umugaragu, yamennye amaraso ye ku bwacu, yikorera imitwaro yacu n'ibyaha byacu. Ni umuntu mwiza wavutse kwa Mariya, kandi ni Imana yo mu ijuru. Ibyo byose tugomba kubyemera ku mukiza wacu Kristo Yesu. Imana rero idufashe, nguyu niwe rembo ry'intama. Ibyo rero iyo bamaraga kubikora, bagashyiraho iyo nzira yinjira iwayo, yinjira kwa Mana, mu by'ukuri bivuga ngo ni kwinjira muri Yesu. Imana izatanga umwana wayo wujuje biriya bintu ko ari bine, bigizwe n'amabarane y'uriya mwenda. Ubundi twinjire muri we, twinjirire muri we, ubundi dusohoke kwinjira mu itorero. Aha turindiye mu gipangu imbere, aha mu gipangu harashushanya itorero, ariko mu gipangu harimo ibindi bintu. Noneho icyambere nyine nyamukuru yari inzu yitwa ihema ry'ibonaniro. Ariko mbere yo kwinjira muri iyo nzu, ukimara kwinjira muri icyo gipangu,
hari ibindi bintu bibiri wagombaga guhura nabyo, ari nabyo tujya dukora, abantu bakigumira aho ngaho mw'icyo gipangu ntibashobore gutera intambwe ngo bagere imbere mu ihema, kandi Imana yarateguye ihema nk'urwuri twasomye nababwiye ko tuzarugarukaho. Ariko noneho muri iki gipangu, mbere yo kuza kwinjira mu nzu, twamaze kwinjira mu irembo, abantu binjiye mu itorero, bageze ku musaraba, bamenya ko Yesu Kristo yabambwe ku musaraba azira ibyaha byabo, ngo birangire rero noneho abantu benshi badindiriraho. Banyuraga ku gicaniro, igicaniro cyo koserezaho ibitambo. Ku icyo gicaniro niho batambiriraga ibitambo by'intama n'iby'ihene n'ibimasa n'ibindi, kugira ngo bashobore guhongerera ibicumuro byabo. Ibyo byasuraga umusaraba wa Yesu Kristo. Iyo tucyumva ubutumwa bwiza, tukumva yarabambwe ku bwacu, tukumva yarababajwe ku bwacu, uwo mwanya duhera ko tubona imbabazi z'Imana. Iyo tubyemeye tugapfukama tuti twemeye igitambo watanze ku musaraba ku bw'ibyaha byacu, uyu munsi wa none turakwizeye, turakwemera, uwo mwanya turakizwa. Ko Bibiliya itubwira, ni twatuza akanwa kacu ko Yesu ari umwami, tukizera mu mitima ko Imana yamuzuye mu bapfuye, tuzakizwa. Iyo rero dukijijwe gutyo, ntabwo birekera aho ngaho. Iruhande rw'igicaniro cyo koserezaho ibitambo, cyo gutambiraho ibitambo, hari igikarabiro. Igikarabiro nacyo, nyuma y'uko tumenya iby'umusaraba tukamenya ibya Yesu Kristo bishushanya cya gicaniro, nanone tugomba kugera ku gikarabiro. Twanyuze mu irembo, duhura n'umusaraba, tumenya uwo wambweho ko ari nawe rembo twinjiriyemo. None hari n'igikarabiro cyabaga cyuzuye amazi, kugira ngo uvuye ku gicaniro akarabe, yiyuhagire, yiboneze. Iyo tumaze kwemera ibyo ngibyo maze kuvuga, nibwo rero twinjira neza mu mubatizo w'amazi menshi. Ayo mazi Petero yayavuzeho, n'abandi bagiye bayavugaho, na Yesu yayavuzeho. Ntabwo ayo mazi ari yatweza, twerezwa ku gicaniro, ariko noneho tukinjira mu itorero tunyuze ku mubatizo, kuko Yesu yaravuze ngo uzamara kwizera ibyo azabatizwe mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Hari abantu banegirije umubatizo, bakagira ngo ni ikintu ngo cyoroshye, bakumva bakwiberaho ngo nabera, ngo niki. Ubu ngubu hagiye haduka abantu bihimba amazina matagatifu, ngo abera, ngo intore, ngo abagize gute, ngo ababature, ngo abaki, ngo abayehova, ngo abande. Bakumva bahera kuri ibyo gusa, bakigumiraho mu gipangu, ntibagire indi ntambwe batera ngo bimuke bave ku musaraba bagere no mu ntambwe binjiza neza mu itorero. Nyuma y'igikarabiro rero, tumaze kwezwa no gutunganwa no kugaragaza yuko tubatijwe mu itorero twahisemo gukirizamo roho zacu, nibwo abanyetorero batwemera nka bene se, tugatangira kurya ibyiza byo mu ihema no gusangira n'abera ifunguro ryera, twibuka umubiri n'amaraso by'umwami wacu Yesu. Murabizi yuko nta muntu wemererwa guhuriza n'abakristo kuboko kumbehe ngo basangirire hamwe iby'urwo rwibutso. Essentiel cyambere nuko uwo muntu aba yaramaze kwatuza ibyiringiro bye no kubatizwa mu mazi menshi. Ikimenyetso cyo kwinjira mu itorero nk'uko Yesu yabivuze, ntabwo arebye si idini runaka ryabyihimbiye, ni itegeko ry'umwami wacu. Ubwo ari itegeko ry'umwami wacu rero, irinde kubinegirija. Hari imiryango myinshi y'abapastori, imiryango myinshi y'abakirisitu, imiryango myinshi y'abantu bavuga ko ubaha Imana, ugasanga muri bo babyiruye abana b'abahungu n'abakobwa baba mu ngo zabo, ariko batigeze babatizwa. Umwana akiga primaire akayirangiza, nubwo twe tutabatiza abana, yego agatangira segondera akarangiza trokome, umwana ntarabatizwa ngo aracyabitekerezaho, akarangiza imanite ngo aracyabitekerezaho, yazajya muri kaminuza runaka kuko boburija ngo agomba kuba ufite icyemezo cyaho avuye n'idini asengeramo, akaba ari byo bimujyana mu mazi.
mwene ayo mazi rero abantu bajyamwamo n'ibindi atari ukumenya neza ibya Kristo Yesu n'itegeko rye. Ibyo bintu ndabikemanga. Bana bacu urubyiruko rw'abahungu n'abakobwa, ni mujye mugera ikirenge mu cy'ababyeyi, mu kigere mu cya Kristo. Twe twagiye tunabatizwa, ababyeyi badukubita batabishaka ko tubatizwa mu mazi menshi kubera amadini yabo twabaga twasanze barimo yabagize imbata, abandi ari abapagani bagira ngo dukomeze dusangire inzoga n'ibindi. Ariko twamara kumurikirwa n'ijambo ry'Imana, uyu Yesu tugiriye imbabazi twinjiriyemo, tugasanga yaranategetse ngo nimubatizwe kugira ngo musoze gukiranuka kose, mubone uko mwinjira mu buntu bw'Imana. Irembo rero nicyo ridutegeka, nguko nababwiye ngo buri muntu wese ufite igipangu cy'akagira porutaye yacyo, haba hari n'amategeko akigenga n'uburyo abinjiriwe bagomba kwinjira. Hari abinjira baje n'imodoka, hakaba irembo ryinjirirwa mu imodoka. Hari abinjira baje n'amaguru, hari abinjira ukuntu, hari abakomanga, hari abavuza soni n'ibindi. No kwa Data wa twese rero kugiwe ntabwo ari ugupfa kugenda gusa ngo Imana yatugiriye imbabazi ngo ubwo rero ngo ijuru ni iryacu. Oya, itonde. Mubanze mukomange muzakingurirwa, mubanze mushake muzabona, mubanze musabe muzahabwa. Iryo ni itegeko rigenga igipangu cyo kwa Data. Niwe wavuze ayo magambo ngo mukomange mushake ubundi muzabona, kandi musabe muzahabwa. Ibyo rero tugomba kutabyirengagiza, tukamenya ngo ese ko kujya kwa runaka bisaba aya mategeko, no kuzi wanjye ko nabonye hari ibwiriza rihari ryo kuzi wanjye, kwa Data ho no gupfa kugenda gusa. Ndagira rero ngo nshishikarize buri muntu wese kumenya intambwe tugenda dutera tugana iwayo, n'abana bacu babimenye, n'abakristo babimenye. Mw'iyi minsi murabona ko tumaze umwaka wose kubera ikibazo cya coronavirus nta mubatizo uriho mu idini hano mu Rwanda, ndetse n'ahandi henshi ku isi. Hari abagira ngo ntacyo bivuze. Nicyo gituma tugomba gusenga cyane kugira ngo abantu bapfubiye inyuma y'igipangu cyangwa bapfubiye mu gipangu badashobora kuba barya ifunguro ryera mu gihe ryaba ritanzwe, badashobora kuba bagira indi mihango yera yo mu itorero bakorerwa. Ntiwashingira umuntu mu itorero ataranyuze ku gikarabiro, ntabwo wamukorera indi mihango, ntiwamuha kuyobora umurimo w'Imana, ntiwamushyira muri korari, ntiwamushyira mu kidiyakoni, nta n'ahandi wamushyira. Agomba kuba yaranyuze ku gicaniro, ariko akanyura no ku gikarabiro, akinjira. Yamara kwinjira neza akabona urwuri, ubundi agasangira n'izindi ntama gukora neza umurimo w'Imana. Niyo mpamvu rero ibyo ngibyo nibyo guhabwa agaciro n'umuntu wese ugana mu ijuru. Bavandimwe rero, nashaka ko iri rembo turivuga haya magambo gutyo. Noneho tuzagaruka mu rindi somo tuvuga ngo mugire umwete wo kunyura mu irembo, twinjira noneho ku magambo nyirizina umucunguzi wacu yivugiye, uwo twinjiriramo kugira ngo tugere neza mu bwami bw'Imana. Tuzanareba kandi uburyo dukwiriye gutambuka tukava mu gipangu ndiduhera aho ngaho. Hari abantu bahezaho mu itorero gusa ngo barabatijwe birahagije, ariko akaba nta kitorero bamariye kindi, nta byiza bindi byo mu itorero, kubera yuko batagize ubwenge bwo gutambuka noneho ngo banyure no ku nzugi zinjira noneho indani kwa Mungu, bamenye neza ibihakorerwa. Nitubigeraho nzi ko bizatugwa neza mu izina rya Yesu. Ngaha amahoro n'imigisha biva ku Mwami Imana nibifashe buri muntu wese gutambuka muri iri rembo twanyuzemo, kandi twumve neza yuko bifite ishingiro mu buzima bwacu bw'umwuka, kugira ngo tunyure muri Kristo Yesu, tunyure ku musaraba aricyo gicaniro, tunyure ku gikarabiro, twezwe, duhore twezwa. Kuko ntabwo umuntu yavuga ngo yejejwe rimwe yarabatijwe birahagije. Ubwo Yesu yozaga ibirenge by'intumwa ze, yarabwiye ngo Petero yaramuburanyije, aravuga ngo ninge wari ukwiye kukoza, si we wanyoza. Yesu ati oya, uyu murimo wo kweza abantu ninge wawisigarije, wowe ntiwashobora kunyoza. Nuko Petero avuga ngo niba ari uko, ntunyoza ibirenge gusa, unyuhagire no mu mutwe. Aramubwira ngo kuhagirwa mwaruhagiwe, kandi uhagiwe nta kindi kiba gisigaye keretse koga ibirenge. Bivuga ngo uwamaze kubatizwa akuhagirwa amaraso ya Kirisitu, ntabwo y'amazi ari yakuraho ibyaha, niko nababwiye, ariko ni igishushanyo cy'ukuntu wabaye imbere muri wowe, muri roho, uburyo wemeye urupfu rwa Yesu,
uburyo wamanukanye nawe mu gituro ugahamba kamere ya kera, uburyo wemeye ko yazutse mu bapfuye bagukura mu mazi bivuga ngo ubu mbaye icyaremwe gishya ntirukimperanye ikuzimu. Haleluya. Noneho rero ukaba unyuze neza rwose. Mubatizo n'ibyo ngibyo usobanura, ni ugupfana na Kristo mu buryo bw'ibyaha, ni uguhambanwa nawe mu buryo bwo kuzikwa muri Yorodani, ni ukuzukana nawe mu buryo bwo kuzamurwa mu mazi. Icyo gihe ukaba uri guhamiririza abandi uti dore uko nabaye imbere mu kiroho, nuko nabaye mbihamirishije iki gikorwa cy'umubiri umwami yategetse. Noneho rero iyo umaze gukorerwa ibyo ngibyo winjira neza mu mukumbi wa Kristo. Nicyo gituma tuvuga dushize ubwoba yuko turi abana bisumba byose, tuzi irembo twinjiriyemo bakundwa bene data, kandi turigumemo n'abatararigeramo. Iri somo rizakomeza kutwigisha uburyo bakwiriye, uburyo dukwiriye kugira umwete wo kwinjira, kuko benshi ngo bazakomanga, bazapiga soni, bazagira gute, ariko ngo ntibazabona uwabakingurira. Ndashima Imana ko twabimenye iri rembo ryo kwa Mungu rigikinguriwe buri muntu wese ushaka kuryinjira kugira ngo azahabwe ibyasezeranyijwe kandi azabona ubugingo buhoraho. Ngaha amahoro y'Imana n'imigisha itanga nibibane natwe muri iri somo ryiza rizakomeza kugenda rikwinjiza mu bikari by'Imana, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.